nanjye ndashima Imana ko yandinze umwuka wo gukenyuka. Mami yabivuze Sunday next nari naje gusenga, ariko vendredi nari mvuye mu mujyi mu gutega tugiye gukata muri rompwe motari mu ihuriro moto n'indi irabirahura, then numva abantu bari gusakuza, ariko nari mfite umwuka wo kugira ubwoba cyane mw'iyo minsi. Tugeze imbere mbaza motari bigenze bite, ati nasinziriye. Yo abantu barabibona, ati kandi sinziriye cyakubwira ko ari wo muntu wa mbere ntwaye mbyutse. Rero ariko ko ntumva ikintu muvugana kimwe mu izina rya Yesu. Icyo gico nakoze yasinziriye aguhetse, ntwaye wabibona, of course ko wicaye inyuma ye, abantu bakunye induru bamureba. Ariko guhera mu gitondo nabyutse mfite umwuka w'ubwoba, ariko njya guhishuka mvuga ngo umwuka w'ubwoba cyangwa bikunze ntago ari ikintu cyiza. Ndagenda mu mujyi nyine byambaye ndi gutaha, ako kanya numva ijwi rirambwiye ngo uzica icyo waremewe. Ndavuga ngo icyo waremewe ni kwamamaza, kwiraguriza inkuru y'umwami Yesu, kwamamaza kuzuka kwa Yesu Kristo. Ndaba bishatse kuvuga iki? Ko uwo nguwo ugutwaye mu bwirizi. Ndavuga mana yanjye, rero njyewe sinavutse muri ba Petero na bantu ze. Rero ntabwo ndi muri ba Sawuli na bande ma Dawidi, aho navutse urahaza. I think mu bisekuruza byanjye nkuru ye ndi umuntu wa kabiri, na ndi umuntu wa kabiri ahari mu bonzi, nubwo nakurura ubwonko gute ndi umuntu wa kabiri ahari ukijijwe. Ushatse kuvuga ko nabwiriza umumotari gute? So icyo gihe nawe ati ugomba kubikora urabisabwa. Ubwo ni ijwi urimo uriyumvamo? Narabwirije motari turagera mu rugo. Ako kanya motari yarambwiye ngo reka izo furi zawe urabona Imana. Aho kubona umumotari ukiri muto ugutwaye, naramubwirije ako kanya ngiye kugenda, yarambwiye ngo mpa nimero yawe adayimuha. Ndataha Sunday nza gusenga, nicaye aha ngiye gutaha. Rero nkatwe tubanyeshuri tuvuga ngo tike motari arahenda, nintaha ntinze, reka dusigane tujye gufata moto hakiri kare batarahenda. Mama arasenga aravuga ngo hari akantu kari kaba, aravuga ngo reka dusenge abantu bagiye gutaha bashobora umwuka wo gukenya bakora accident. Tubona iki? Kwatse satani nawe arongorera buriya arambwira ati ufite mili desa kandi baragutwarira demi, uri gutinda mu biki? Ta. Aha byarangiye, bati umva satani rero kankubwire nk'ibira akabanga, naciye kubiri nawe ntago ntiri kumwe nawe. Ceceka birarangiye turasenga, ndababa birarangiye, ndumva ndi free nta nubwo bafite. Ndagenda fata moto ndagenda, mu kugenda ndaceceka dukase ahandi naho mu ihuriro motari byongera kuba nka kwa kundi. Mama yadusengeye ngo hari abantu bari bagiye gukora accident, aranadusengera ngo umwuka wo gukenyuka byongera kuba nka kwa kundi nyene. Vendredi byari byambayeho, icyo gihe nanumvise nabonaga nyine abantu barambareye hasi, ariko ari njye nakomeretse cyane, ariko njye nari deja nari nicaye kuri moto mbibona, mbona abantu bari kuza ngo umeze neza, cyemeze neza nta kibazo. Mwese ngo nagubona ko motari yagutaye kuri moto ari wo wicaye kuri moto. Motari yavuye kuri moto ari kugwana n'undi motari ngo reba ngo ibyo se byagenze bite, ati wakoze aksida. Wowe bakubwira ko wakoze aksida wicariye kuri moto, motari yayivuyeho ariko aba grace room muri hehe? Muri he mwebwe? Ntabwo nari nabimenye.
life. None se moto yari hagaze. Yari hagaze. Yari paritse. Muri nje ndi kurebamo filime imbere abantu bajyamye abari gusakuza bashungereye kandi koko bari bashungereye motari yavuye kuri moto arayiparika bari kuvugana n'undi wowe uricari nje ndicaye nakaswa ariko ndashima imana nyene ko yankijije akandi kabaye twarakomeje imbere imana irambwa ongera ukore byabo abo motari nabo ugomba kumubwiriza nabo ariko ndashima imana nako namubwije agakizwa arambwa ntago nzongera gutegera hari nzaza nzanje shike muri grace kwa kabe rambwe ati uraza nanje ndagiye gusengera muri grace room ndica wow asigaye aza nawe asigaye ati nzajya nigoma ndeke kuyakorera nimugoro nje muri grace room na wa undi wa friday nabwirije nawe yaje jeudi gusengera ha Wow, wow, come on, celebrate Jesus. Oh, yabure tefata mikro. Wowe Imana narakubwiye ngo bwirizo mu motari. Urangije urayibwira ngo mu gisekuru kiwacu. Nta muntu numwe ubikora. Yapi. Ariko wambwiriye ukwegereye ngo erega yamaze kubikora ibyo yatubwiye. Nitwebwe yahaye ubushobozi nitwebwe yatumye yatwo Jesus none bombi baraje gusenga evangelist international ya umwe yaje kwa kabiri undaza kwa kane none mu ikitangaje wow nuko abo bose barampamagara bakambira ati uraza gusaba ati sha ntago mfite class ntago ndiboneke ati ngiye ngomba kuza noneho nubwo tutari buze bakizana bakizana icyo ni gitangaza gikomeye grace room ni gitangaza is that a miracle grace room bari zukwegereye wowe uzanande ninde umaze kuza kuva utangiye gusenga ninde wamaze kuzana wow dushimi imana yakurize izo mpanuka zombi dushimi imana ikomeje kurinda kandi niwumva ijwi ugikomeza urikoresha now whenever you hear voice hari ubuntu yes imana amaze kuguha muhite mumenya ko hari grace ufite ubu ntabwo bikigoye yego ntabwo bigoye jyubwira umuntu kuko ubukoze ikintu gikomeye just wa mbere yaramubwiye ngo amusubize ikintu hari terme yamusubije furi ngo reka izo furi zawe reka izo furi zawe mbega reka ubwo busazi ariko ubwo busazi agiye kuko atari wowe wavugaga umwuka w'imana akomeza kugendana nawe nigihe utaje gusenga arayatsaraza uzi icyo bivuze kureka kashi motarakaza kwicara hano pastor uwo ni uwo ni umwuka w'imana wabikoze umva mbabwiza ukuri nimukomeze muvuge yesu